Rwanda Interlink Transport Company Limited ariyo ritwa mu magambo ahinnye nicyo kigo gishya kigiye gukora ibikorwa byo gutwara abantu n'ibintu. Ikigo kije gusimbura icyahoze ari Onatracom mukuru ubu yasaga naho itagifite imbaraga bitewe n'uko imicungire y'umutungo wayo itagenze neza bigatuma ihomba biriki kagenda icika intege. Ni ibintu leta ivuga ko yafatiyeho isomo ku buryo ngo iki kigo cya Ritco ifatanijemo na RFTC bizeye neza ko imicungire yacyo izagenda neza. Dr. Alexis Nzahabwa n'Imana n'umunyamabanga wa leta ushinzwe ubwikorezi muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo. Bisi nkizi zaje inshuro nyinshi abantu bazishimiye ndetse akenshi kuri iki kibuga inshuro nyinshi, ariko kubera kudahindura imitekerereze n'imikorere zarangiraga zigabanukamo kabiri agasigara imwe nyine, hanyuma abantu bakongera bakazana izindi. Ishoramari leta n'abikorera ku giti cyabo babibumbiye muri RFTC turimo dukora, turi kurikora mu buryo bw'imiyoborere n'imitekerereze bitandukanye n'ibyarangaga Onatracom. Ku ruhande rw'abaturage, izi bisi zije gufasha mu ngendo zabo, hari uko bakiriye inkuru y'uko izi bisi nshya zaje. Abo nabo twasanze muri gare ya Nyabugogo. Twaba tubyakiye neza, neza zaba zitunganiye. Dore nk'ubu turi kubyigana, urabona abantu bari kubyigana n'iyo ngaho hano n'imodoka eshatu zihari. Ni ukuvuga Onatracom ntabwo zari zikiza? Ntazo. Imanza zarapfuye ahari nyine mu cyaro, nyine kubera ko bisi zijyamo abantu benshi mu cyaro byari byiza. Hari igihe mu cyaro rero gutega imodoka ukazigura, ariko iyo nk'imodoka ijyamo abantu 30 se urumva atari sawa. Icyo nzicyo uko ziriho zakoraga mu ntara, aho zakoraga mu mujyi, niyo nziza zigakora mu ntara. Ikibazo ni ikihe? Minisiteri y'Ibikorwa Remezo kandi mara abaturage impungenge z'uko izi bisi zishobora kuzakora igihe gito nyuma bakazibura mu byaro aho batuye. Izi bisi ziri hano ngo zikora akazi ko gutwara abantu, zikura abantu mu bwigunge, zibafashe kugera aho bajya, ariko zinabyara izindi kugira ngo serivisi irusheho gutangwa neza. Ikigo Ritco gifitwe n'abanyamigabane babiri aribo leta ifiteho 52% by'imigabane yacyo, ndetse na RFTC ifitemo 48%. Iki kigo giteganya gukoresha bisi zigera ku 163 mu bikorwa byo gutwara abantu n'ibintu. Gusa kugeza uyu munsi kimaze kugeza mu Rwanda zigera kuri 20, mu gihe kandi bitegura ko vuba aha haza kuba hageze izindi 30, hanyuma kandi ngo uyu mwaka ukazasiga izi bisi uko ari 163 zimaze kugera mu Rwanda. Justin Kayiranga, Royal TV.